Ntuzigera ujya mu ntambara zazanywe n'Imana. Imana izi amakuru yawe abantu batazi. Igiye kukuvuganira. Kumva nkubwire. Ntabwo mfite isoni zo kukubwira ko Reka tusome ijambo ry'Imana. Dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya kabiri. Ku ijambo rivuga ngo humura, Imana ivuganye n'umukobwa uraha ndetse n'umusore, ndetse n'umugabo n'umugore n'umusaza n'umukecuru n'umwana muto. Bicaye muri iri teraniro, mwana wanjye humura. Kuko abantu baje batandukanye n'abo wabonye. Ubuzima bwacu turi abantu b'abantu. Bibutse yuko ubumuntu uraha ushobora gusanga yishimye, ashobora kuvuga ati Imana iranshimishije, ariko wabireba ugasanga ni umuntu wabikoze, ariko bikitirirwa Imana. Ndabesha, ibintu byose by'amashimwe wicaranye hano Imana yagukoreye. Iyo uhagaze hano ubivuga, turakurikira tugasanga ni abantu babikoze, babikoreshejwe n'Imana. Bivuze ngo na Satani nawe afite abakozi, ashobora kubakoresha warangiza ubuzima bwawe bukajya mu kaga. Imana ivuze ngo iki rero? Iravuze ngo abo wabonye ntigeze nohereza mu buzima bwawe. Basimbuwe nabo ugiye kubona ngiye Uwiteka nohereje mu buzima bwawe. Hanyuma rero humura, kuko abaje noneho, abaje batandukanye nabo wabonye. Haleluya! Oh haleluya! Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Mariko kabiri haranditse ngo Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane. Namwe niko handitse? Namwe niko handitse? Akiza ikirema kigize gute? Iteraniro ryose kigize gute? Sawa. Nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana yuko ari mu nzu. Benshi bateranira aho buzura inzu, barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana. Haza abantu bane bahetse ikirema, ariko babuze uko bakimwegereza, kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye n'aho ari. Bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswe n'icyo kirema. Gatanu haranditse ngo Yesu abonye kwizera kwabo. Yesu abonye kwizera kwabo, abwira ikirema ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Oh haleluya. Ubundi nsubira inyuma gatoya, Imana irema umuntu, ifata gahunda yo kurema umuntu. Yaravuze ngo reka tureme umuntu ase natwe. Kuvuga ngo umuntu usa n'Imana. Iyo tuvuze definition y'Imana, turavuga ngo Imana ni urukundo. Iyo dukomeje kureba definition y'urukundo, urukundo ni imirimo myiza n'ibikorwa. Bivuze ngo umuntu yaje gusa n'Imana mu buryo bw'imirimo myiza. Imana imaze kurema umuntu, yakoze ikimeze nk'iyererekanya bubasha. Iravuga ngo nzagendera muri we, nzakorera muri we, nzavukira muri we. Bivuze ngo imirimo yose nzayikora ariko nyishyize mu muntu. Niyo mpamvu Yesu aje yiswe Emmanuel, Imana iri kumwe n'abantu. Alleluya. Alleluya. Umuntu wari waje mu isi gukora nawe, isi yabaye mbi ubwo Satani yayimanukiraga, niwe waje kuduhindura babi. Ariko ubundi muri gahunda y'Imana twara abantu bagomba gusa n'Imana. Satani rero agukorera ikintu kidasanzwe kugira ngo ufate abantu Imana yaremye, ubarebe nk'abantu badafite umumaro. Ariko nukuri ndakurahiye, nta muntu waje nk'impanuka mu isi. Umuntu wese uri ku buzima bwawe yari yazanwe n'ikintu cyiza. Satani niwe waje kumuvangira. Imana iguhinduriye ibintu, ugiye kongera kumva uburyohe bw'abantu Imana yaremye. Ugiye kubona uburyo Imana ikorera mu bantu. Ugiye kubona uburyo Imana ivugira mu bantu. Ugiye kubona uburyo Imana ikorera ibintu bidasanzwe mu bantu. Imana ishyize abantu
kubusima bwawe elele sa edebo imani ishize abantu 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 kubusima bwawe haleluya oh haleluya bibira rero yambwiye ngo hari umuntu wavutse ari kirema yabanaga n'ubumuga bwo kutagenda niko dusigaye tuvuga ubu ijambo ry'Imana nitubwira niba ari modoka yamugonze akiva mu nda yagena bivuga gusa ko yari ikirema yari kajorite mu rurimi rw'Igiswahili urumva yabaga afite ahantu yabaga yiyicariye agakurikirana amakuru abantu baba bagira ubumuga mu buryo butandukanye nimvuga ubumuga bw'uyu nawe utekereza aho bwawe buherereye uyu mugabo rero yajyaga yumva ibintu mu makuru akumva ngo abantu baragenda we ntiyagendaga hari ibintu yari yarafashe ashyira ku ruhande aravuga ngo ibisi byanjye nibyo abafite amaguru muranyumva neza ibisi byanjye nibyo abantu babasha kugenda bakabigeraho ibi nibyo abantu bafite amaguru abyubaka gutyo arabyubaka kandi koko yari afite ukuri wagize se ngo we ntufite ukuri hari ibintu wagize iby'abantu bize kandi koko nibyo barize nibyabo ibindi ufite ibi n'iby'abana bafite ba se na ba nyina kandi uri mukuri ibindi iby'abagore bafite abagabo n'abagabo bafite abagore ni ukuri kose uri mukuri pe ntabwo ubeshye ariko umva nkubwire hari ukuri kwawe hari n'ukuri kw'Imana muzabona ukuri kw'Imana gutandukanye n'ukuri kw'abantu uyu mugabo yari yaricaye ku nzira yiyicariye rwose nta kindi musone wambare tugakorana irivuga butumwa ngo uyu no ndagukunda cyane uri umuntu w'Imana dukorane mu gihe baba yawe cyane uyu mugabo yarazi ku buzima bwa ari ukwicara hano uhanyuze akamusaba ngo amuhe uhaciye akamuha ubuzima bwo gusaba ni ubuzima bwo kudategeka icyo wihereza bitewe n'icyaguteye gusaba wakira byose uguciriye mu ntoki uguhaye n'ica n'ikize uguhaye ibitari byo uguhaye ibiri byo buri muntu wese urakira uwasabye akamuhereza Imana izanya abakenewe haleluya oh haleluya n'ukuri hari ahantu utari buzakandagire hatabonetse abantu mu buzima bwawe bagushyigikira hari izina utari buzabone hatabonetse abantu hari urwego utari buzakandagireho Imana itaguhaye abantu inkunga ikomeye Imana iguhaye abantu kandi Imana iguhaye abantu bakenewe abantu Imana iguhaye bazakora inama utabibasabye bashingiye ku buzima urimo ntabwo uzabibasaba nta leta uzabandikira barabizi kubabaye umubabaro wawe urabarya ubushomeri bwawe burabishe kuba utarakizwa birabarembeje aba barabizi ko wazamuye inzihera hagati barabizi ko nawe usengera mufite barabizi ko mukeneye kubaka aba bantu mbese bari ahantu bafite umutima Imana yaragufashe ibicaza mu mutima iragufata igushyiramo igushakiramo icumbi mbese Imana haleluya Imana izi amakuru yawe abantu batazi igiye kukuvuganira Imana izamakuba Imana izikaho ugeze utaharenga Imana iziko ibyabereye abandi nawe byakubera Imana iziko ibisetsa abandi nawe byagusetsa Imana iziko ibikwiriye abandi nawe ubikwiriye igiye kukuvuganira hari abantu reka nkubwize ukuri aba bantu Imana ikuzani ntabwo bazabaza aho uvuka na karere ibyo ntabwo ari ibyawe Imana itabaza kavukire yamaze kukuvuganira ntabwo bakeneye seve yawe kuko Imana izi seve yawe barangije baravuga babiri baravuga bati twebwe turajya imbere niba tubasha kugenda tukamugeraho reka duterure n'uyu nawe tumugezeyo bakora inama adahari babyumvikana adahari agiye kubona abona ingobyi mugezeho uzatungurwa n'ikintu utigeze utekereza ko Imana yagukorera uzatungurwa n'inama utigeze utekereza ko wakwicaramo uzatungurwa n'abantu utigeze utekereza ko Imana yaguhuza nabo agiye kubona abona bamugezeho baramubwira ngo tugiye Kaperinawumu
ariko nawe ntago tugusiga ibitangaza twifuza ko Yesu yadukorera nawe yabigukorera turimo turabona ubabaje iyaba yaraguhagurukije gusa aho turangurira nawe wajyayo aho tuvugira nawe wajyayo aho turebera nawe wajyayo iyaba yaraguhagurukije akaguhagurutsa gusa ukagira amaguru nka yacu ibindi byose biroroshye tuzakwere kuko twabigeze eh haleluya oh haleluya eh tatawe kirabareba kiti nta kibazo kifata neza umva nkubwire Imana izambabarire umenye igihe cyawe cyo kugendererwamo ntuzananirane uzareke bagutere se wabihisemo ugiye gutungurwa n'umugisha utasabye urumva uzareke babikore ntabyo nta baruwa wanditse ubibasaba iyabashyize ku mutima izina ryawe ikabashyira ku mutima umubabaro wawe n'agahinda kawe iyo ngiyo nibahaye imbaraga zo kuguterura uzambabare ntunanirane imana igiye kukwicaza uzicare neza imana igiye kugusasira zaryame neza imana ne lesideba ntimugakine n'ibintu imana yakoze imana irigenga twebwira tugenga ariko yirigenga ikora iki ishatse mu gihe cyayo kandi nta wayibaza ngo ukoze ibiki ingoma y'imana niy'ubwami irabyuka igakura ikuzimu igashyira hejuru irabyuka igafata abari mu mukungugu ikabazamura irabyuka uwejo mwaho yadandabirana mugabo uravuga ngo Yesu ni umwami kandi imana ibabariye ntago ibika inzika nk'abantu iyo birarangira imana igiye gukora ibintu itari kwemeranyaho n'abantu icyo imana ishaka kukugira cyo si ngombwa ngo ibiri kukemeranyaho n'abantu imana igiye kugukorera ikintu ku buryo uzakivugaho izavuga ngo ndi imana yigenga bibiliya irambwira ngo bamushyiramo haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya nababwiye ko icya mbere imana izanye abantu bakenewe bazakugeza ahakenewe niba ari umwe niwe ukenewe niwe izazana niba ari babiri nibo bakenewe niba ari batatu nibo bakenewe niba ari 500 nibo bakenewe nta muntu udakenewe uzagaruka ku buzima bwawe imana iciye akajagari k'abantu batari ngombwa mu buzima bwawe barangije bamushyiramo barangije bamushyiramo ngo bamare kumushyiramo alasi deba takosire mandane kodia le bone wa destance haleluya bamushyiramo bafata urugendo baramubwira ngaho tujya tugufasha amaboko nawe wagerayo baramubwira ngaho tugiye tugufasha akaboko wagerayo imana ikurinza bakunnyega imana ikurinza baguseka imana ikurinza bagutega iminsi abantu bari biteguye kuzatsindwa bakozwe n'isoni haleluya mu kimba cyo gukorwa n'isoni imana ishyireho kwandika ikamba abantu bose ntago ari babi humura abo wabonye batandukanye n'abo imana ikuzaniye babandi bagusize hahandi ariko abo imana izanye ntago bazagusiga bazagufata ukuboko bakubwire ngo humura tukujyanye aho Yesu ari niho tukujyanye nta handi kuvuga ko bajyanye umuntu aho Yesu ari nta hantu hari ubukiriro nta hari ubugingo nta hari ubukire n'icyubahiro na alasi deba nta hari bya bindi byose wari ukeneye ibintu byose bifitwe na Yesu nutajya wa Yesu ari uzakamica imata ibintu byose bifitwe na Yesu ndakwinginze ujya aho Yesu ari ndakwinginze usange Yesu Yesu niwe ufite byose reko silima Yesu Yesu niwe ufite ubuki niwe ufite icyubahiro niwe ufite ubugingo niwe ufite iterambere niwe ufite abagore bazima niwe ufite abagabo bazima
ufite ubukire buzima, Yesu ufite igikundiro, Yesu ni urangiza intambara, Yesu ni ubabarira ibyaha, Yesu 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 Yesu, ibintu byose bifitwe na Yesu. Umva icya kabiri kizaba, aba bantu bazagucisha mu nzira itamenyerewe. Aba bantu bazagucisha mu nzira itamenyerewe. Barahageze babona abantu baruzuye, bakabinginga bati mwatubabariye tugatambuka. Batoya natwe turababaye, bakagira gutya bamwima inzira imwinjiza. Iyo bahishurirwa ko bazamuhisohoka, bamwima inzira imwinjiza, babamba amaboko. Babantu bagira igitekerezo. Kambabaze, ikirema hari uruhare kibifitemo kugeza isaha? Hari ikintu kikiruhije? Imana igiye kugukorera ikintu. Kugeza isaha ikirema ntago bikireba, abagihagurukije nibo bireba. Abantu Imana izanye ntuzabavune, Imana izi ibyo izabakoresha, bakarwana ishyaka ry'ubuzima bwawe kugeza igihe bazakugereza aho yetari. Batangira kujya inama, bakora inama. Ntabwo ikirema cyari mu nama, cyo cyariyumviriraga gusa ibyo barimo. Baravugana bati ariko tugiye gushaka uburyo tunyura ahantu abandi batanyuze. Uremera ko Imana igiye kunyura ahantu? Inzira Imana igiye gukoresha mu buzima bwawe ni inzira ya viyerije itarigeze inyurwamo n'undi. Umva, abantu bazavuga wenda baziyahura. Mbabaze, mu nyanja itukura ni hehe Imana yari yarigeze ica inzira mu nyanja itukura? Imana igiye kukuremeraho igisha kizaba amateka mu buzima bwawe. Bajya inama baravuga tumva. Aba bantu bose nubwo bari hano, iyo bahishurirwa ko basambuye inzu bagera kuri Yesu vuba, bari kuba bamugezeho. Akangiye kukavuga nitonze nubwo kankoraho, ariko Imana igiye kugusimbutsa inzego. Imana igiye kugusimbutsa abandi. Hari umuntu uva mu wa mbere agahita agera mu wa gatanu kandi agakora ikizamini akagitsinda. Bazazana amagambo ngo mu wa kane yahize rya no mu wa gatatu, ntago bibareba. Ngirira umuntu mwegeranye ngo Imana igiye kugukorera ikintu izirengera muri 2023. Izirengera. Tasine male borega. Teko sire ba. Mani rigenga mugabanye ibintu bimwe mubishyire hari. Hawigenga irigenga. Imana igiye kugukorera ikintu ku buryo abantu bose bazavuga ngo burya koko Imana irigenga. Baravuga ngo mureke. Mukomeze mumufate. Batangira kurira inzu y'abandi. Murabyumva neza? Burira haturirwa. Inzu y'abandi. Iyaba Imana yari gukoze ku maso ukamenya ibintu bigiye kukuba. None se ikirema nicyo cyababwiye ngo burire inzu? Abantu bane cyari kubabwira ngo mwurire inzu? Ibintu bigiye kuba uzicecekere, ibindi byose Imana izabisubiza. Batangira kurira inzu y'abandi. Noneho mubicunge neza, aba bantu Imana ikuzaniye bazavunika, ariko ntibazavunikira ubusa. Bizarangira bageze ku cyo baruhiye. Barubira paste bafite n'ingobyi. Burira n'ingobyi. Uko yurira akakuzamukana. Sha umva, nubwo hari abantu bagutereranye bakagusiga unaniwe, ariko nawe ugiye kugera aho bageze. Imana ikuzaniye abantu bafite umutima wa kimuntu, bafite kurwana ishyaka, buzuye imbabazi n'ubumuntu, bafite umutima w'Imana,
bazakugeza imana yashakaga kugera urira ningobyi barudida uburyo buriye inzu y'abantu ikirema n'ikikubise hasi bazagukubita hasi bazakurirana kandi ntuzagwa wowe umbabarira uzaceceke ujuririmba turirimba ugari Yesu wabivuze nta kitazasohora izo ndirimbo uzajya wiririmbira gusa urumva amaso yawe aziringire imana mwavuganye ngo barurira burira bahetse ingobyi abantu bagiye kurira burire bahetse ingobyi bakurirane baca ahantu bakubitwe n'amabuye bavuge ko umva ariko bazaba bazi icyo bari gukora bamaze kurira ngo bagera hejuru bageze hejuru babanje gutata ahantu Yesu ari aharinganiye n'ahari aba bantu bazakora iperereza ntaryo wabatumye nakintu we bigusaba icyo bigusaba guma ku birenge amina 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 nacyongereza bigusaba nta gifaransa ibintu biri gusaba nta siyansi na tekinoloji biri gusaba nta burebure nta nsobe nta bugufi biri gusaba ntibiri gusaba kuvuka mu bakomeye ntibiri gusaba kuba uri ikirangire oya biragusaba kuguma ku birenge bya Yesu guma ku birenge gusa aho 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 bajya gutati mwakabwira undi ati ndebera ko haringaniye n'ahari ndakavuga ati ariko tugiye hari undi ati tugiye hari uko ari bane bahuza umugambi niki gitumye imana iciye akajagari ku buzima bwawe nuko abantu benshi batajya bahuza umugambi ahubwo ibintu byabo birangira bibyaye akajagari imana iguhaye abantu bazumvikana imana iguhaye abantu bazahuza umutima ku gikorwa kigiye kukubaho baraharinganiza neza barahamenya baravuga batoke tumenya amakuru Yesu turamuzi neza tuzi imbabazi n'ubuntu agira tuzi neza ko nitumukubita imbere ye atari bumutererane haleluya barangije ngo baramuzana baramuzana ngo baramuzana bamushyira aho ngaho ngo basamburure inzu uvuga ngo y'abandi uvuga ngo y'abandi ntuzabyitereremo ibintu byose Imana izasenyagura kugira ngo yubake ubuzima bwawe itahane izanyura ikongera ikabyubaka ntuzigere ujya mu ntambara zazanywe n'Imana Imana ishobora guteza ibibazo kugira ngo ikemure ibindi hari ibintu Imana ishobora gushyira ku mugaragaro kugira ngo ihishe ibindi Imana ishobora guteza ibintu bimeze nk'akavuyo ishaka kugira ngo irangize kandi kavuye intambara zazanywe n'Imana ujye uzitondera n'ibyazisenyukiyemo ibifite ahantu izanyura ikongera ikabyubaka barangije ngo barasambura inzu y'abandi ngo baramufata ngo bareba ahantu Yesu ari ngo baramumanura aharinganiye n'aho Yesu ari Yesu ngo arimo abwiriza arimo abwiriza ijambo agiye kubonabona ingobyi mwikubise imbere abonamo umuntu umeze gutya aramwitegereza bibiri irambwira ngo Yesu ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu kuko yari azi ibibarimo ahita areba imbaraga b'abantu bakoresheje areba urugendo bakoze areba umutima bari bafite areba uburyo bazamutse bakazamuka inzu areba uburyo bageze hejuru bahetse ingobyi areba uburyo basambuye ingobyi aravuga ngo uyu muntu abantu barwaniye ishyaka ikigaragara iyo agira bene wabo bakaze bari kuzamufata bakamungeza imbere ariko uyu muntu nta mwirondoro afite nta seve afite ikintu cya gatatu Imana izagukorera ku bw'abo bantu Imana igiye kuzaguha umwirondoro
ngo yaramurebye ngo ahita avuga ngo mwana wanje ye ijambo rya mbere ntabwo ari ugeze hanute oya ntabwo ari uvuka hiru wo kwande oya yabanje kumuhindurira umwirondo turashimira data ko yaduhinduriye umwirondo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'iki abana b'iki oh haleluya kugeza n'aya magingo n'iyi saha duteranye turi gusenga urufatiro rw'Imana ruracyahagaze kandi rwanditse aya magambo ngo uwiteka azaho abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana icyambere yahise amuhindurira umwirondoro turashimira Kristo waduhinduriye umwirondoro arabanza aramubwira ngo mwana wanjye iyo ntago ari Keya iyo si Keya iyo si Keya iki kirema cyayihingiye si abantu bayigizemo uruhare ntabwo mfite isoni zo kukubwira ko Imana igiye kuguha Keya ahuye n'abantu bavuga nabi bafite amagambo mabi Imana igiye kuguhindurira umwirondoro uherekejwe n'ijambo ryiza mwana wanjye urumva cyari gifite igishyika cyari gifite n'ubwoba n'uburyo kigeze aho ngaho ariko umva nkubwire Imana igiye kukwicaza mu bintu Imana igiye kugutuza ahantu Imana igiye kuguha izina ku buryo batazigera bakurwanya bavuga kuri uwo kwa runaka izahita iguha umwirondoro wayo uzaba uri umwana w'Imana n'uzahangara izina ryawe Imana izakurwanirira kuko irabizi neza ko ahantu ikujyanye ariyo ubwayihakugeje mwana wanjye icyo ni icya gatatu Imana izaguhindurira umwirondoro uzahindurirwa seve seve yawe izahinduka bazajya bavuga ngo ariko nuwo kwande bate byo mubireke n'umwana w'Imana haleluya batariko murabizi ko kwa runaka bibaga bakanaterekera ati ibyo turabizi ariko uyu ni umwana w'Imana seve yarahindutse umwirondoro warahindutse ijambo rirambwira ngo ibya kera mwe kubyibuka kandi byashize mwe kubyitaho ubu ngiye gukora ikintu gishya ko kigiye kwaduka nimuzakibona nta narimwe Imana igikora ibishya abantu bagihagaze mu bishaje Satani ni umwangizi niwe mubi niwe uduhoza mu mateka ya hayise ariko ikizakwereka ko Imana ije izazi kubwira ngo hari ibintu utagomba kwibuka mwana wanjye nesikize kivuga ngo yandi umwana wo kwa runaka aho ya Imana igiye kugushyira mu bintu ako kanya uzamenya uko babyicaramo uzamenya uko babirya uzamenya uko babiryamamo uzamenya uko babigendamo uzamenya uko batura muri kiriya gihugu uzamenya uko bakora kariya kazi uzamenya uko baba mu rusengero rushyashya batakodesha Imana igiye gukora ikintu uzahita umenya uko babwiriza ubutumwa bwiza umaze kwakira agakiza Imana igiye gukora ikintu ku buryo uzahita ugifiringa ako kanya mwana wanjye nacyo kigondeka ijosi kireba gitya ikintu cya kane kizakubaho uzababarirwa ibyaha uzababarirwa ibyaha mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe niba hari umuntu uhorana ibyaha mu mutima ni umuntu wahuye n'ibyaha atagizemo uruhare igihe abantu babimurenganyirizamo ni umuntu utarize abandi barize kandi nawe yarabishakaga ni umuntu washidutse abaye impfubyi ni umuntu washidutse abaye umushomeri ni umuntu washidutse ahuye n'amakuba n'ibyago kandi nta ruhare yagizemo uyu muntu ahora n'intimba n'amaganya n'agahinda ikintu cyatumye Yesu amubabarira ibyaha ni ibyaha yari yaragiriye mu bikomere yari afite by'ahantu yari amaze igihe ahantu Imana igiye kugushyira izabanza gukiza igikomere igukiza ibikomere byose wakomerekeye mu gihe kibi nirangize guhagurutse haleluya ijambo ryambwiye ngo Yesu abonye kwizera kwabo wibutse
imana izakorana n'ibintu bizima abantu bari kukwifuriza iki gitangaza n'icyakorewe uyu cyakorewe abamuzanye abonye kwizera kwabo abonye kunanirwa kwabo abonye ko bakoze ibyo abandi batakoze abona ko bagize ubuntu abandi batagize abona ko bagize ishyaka abandi batagize abonye imvune bagize bubaka ibitubakika basambura ibidasamburika abyitegereje arahindukira areba uwo baruhiye arabanza muha izina kugira ngo amuvaneho amazina uyu mwaka Imana izaguha izina uyu mwaka Imana izaguha izina umva ubyizere uyu mwaka Imana izaguha izina kandi izina rizakuvanaho amazina arakibwira ati byaha byawe urabibabariwe haleluya arangije aramuhagurutse oh haleluya oh haleluya oh haleluya eh haleluya oh haleluya atangira kugenda genda nkuko abandi bagenda ahagarara nkuko bahagaze batangira kwibaza uburyo bamusize yicaye hariya abari bamuza asabiriza bajyaga bamuha babona ahagaze nkabo azamuye ibiganza nkabo haleluya oh haleluya abari bamwimye inzira yo kwinjira baribwirije bamuhisohoka oh haleluya baribwirije bamuhereza inzira isohoka Imana izagukura mu kimwaro Imana izakurwanira ishyaka Imana iguhaye abantu batandukanye n'abo wabonye humura baje batandukanye n'abo wabonye komera Imana amashyi menshi cyane Data. Tugiye gusenga Imana. Imana ifuganye natwe. Natwe tugiye kuvugana nayo. Hari ibintu Imana iri kugusaba kugira ngo ibane nawe nta kizinga cyangwa umunkanyari biri mu mutima wawe. Imana iguhaye abantu ariko hari n'igihe Satani yigeze kuguha abantu nababwiye ko nta muntu mubi ubaho Satani niwe mubi mu bantu Imana irashaka ko wirukana Satani ariko ugakomezanya Petero mbibutse ko Yesu avuga ngo mve inyuma Satani ni Petero yabwiraga ariko yakomezanyije Petero Satani yahise agenda Imana iragusaba gutanga imbabazi kandi ngiye kubamenera ibanga nuca ahantu mu rusengero abantu basenze ugasanga umuvuga butumwa azanye ijambo ryo kuvuga ngo mubabarire uzajya uyishurirwa ikintu kimwe imbabazi ni rwo rufunguzo rwa nyuma Imana ikoresha igiye kwinjiza umuntu mu nzu yuzuye n'ibisubizo ni rwo rufunguzo rufungura bwa nyuma umuntu agiye guhabwa umugisha ijambo rirambwira ngo Yobu agitangira gusabira bagenzi be uwiteka hera ko aramwunamura Yesu kumusaraba mu magambo arindwi yahavugi ijambo rya mbere yavuze yatanze imbabazi Imana ikuzaniye abantu ariko iragira ngo n'abandi ubanze ubarekure mu buryo bumwe ubakomezanye mu bundi buryo hari abantu Imana yari yarakuzaniye bakora ibyo itari yabohereje gukora Satani arabavangira abakoresha ibyo Imana itabazaniye gukora uyu munsi bakubereye nk'igitsika mutima baragukomerekeje batsikamira umutima bakuvanamo uburyohe bwo gukunda abantu ariko reka mbabwire umuntu ntakagutere kwanga abantu kuba warya igishyimbo gisharira ntabwo bivuze ko ibishyimbo byose bisharira umuntu umwe uyumwe wuzuye ibintu Satani yamuhaye atume wanga abantu bari ku buzima bwawe Imana igiye kubakoresha ibikomeye tugiye kubabarira ntabwo si ibintu abantu bagukoreye hari abakwambuye hari abakwirukanishije mu kazi hari abakugambaniye hari abagusenyeye urugo hari abahemukiye abana bawe hari abahemukiye umuryango wawe
yuko imana iguha abantu bakenewe kubwiye irakubwiye ngo banzu babarire abagiye tugiye gutanga imbabazi niba hari umuntu ukomeye mu bwami bw'ijuru no umuntu uzi gutanga imbabazi nubona umuntu azi kubabarira uzamenye ko akuruta umuntu nakurusha kubabarira azaba kuruta azaba nakurusha ikintu gikomeye iyo ufite kamera yo kubabarira ufite kamera y'Imana muri wowe kandi ufite umutima nk'uw'Imana muri wowe tugiye kubabarira ibintu Imana igiye kugukorera ibigukoreye utarababarira bimwe muri byo wabyifashisha wica abanzi bawe cyangwa bahagarara hejuru kandi Imana irashaka ko bihinduka ibyo kubaka ubwami bw'Imana sibyo yemwe haleluya tabwo Imana ifite ibintu byo guha mutesi ngo ahangane n'abantu yiyerekane yiyemere Imana ifite ibintu byo kuma kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro niba wemeranya n'Imana bigomba kuguha ibintu bituma izina ryayo rihabwe icyubahiro unyemerere babandi bose nta muntu numwe muhanganye kuri sito nawe ntawe uhari ni satani ushaka gukuramo inda ya yindi ugiye kubyara imbere gatoya y'amasezerano nta muntu mubuhari nawe satani niwe mubi uhagara mu bantu akabahindura babi tugiye kubarira umwana aherutse kuririmba indirimbo witwa Israeli Mbonyi ararimba aravuga ngo mu mayira atahe iwacu nahasanze umuntu babaye yashashe imirimo ye yose imbere nta n'isoni afite zo kuyerekana akajya avuga ati ntanga icyacumi n'amaturo ndaririmba nubaka urusengero ndabwiriza ibintu byose ndabikora ngo aravuga ngo ese ko mpora nera nera ni iki kimbuza guhirwa imirimo arayisasa we yakora ari ipfubyi n'abapfakazi yakora muri karitsiye imirimo myiza arayisasa arayerekana avuga ati ni iki kiri gutuma ntari guhirwa ko ndi kugera ku kabibura mbireba ko ndi kujya kugera ku rwego ngahanuka ni iki niki ngo akibyibaza yumvishwe ngo rimubwira ngo shimye ko byose wabyujuje ukamenya ibyo gukiranuka ariko hariho kimwe gusa kitagira icya kabiri ndi kukugaya riranamubwira ngo ineza nyinshi wagize yamenwe n'abantu bose bakuvuga neza imirimo myiza wakoze ugaburira impfubyi n'abapfakazi bose bakuvuga neza ariko hari ikintu kimwe mugaya ndakugaya ko wirengagije rwa rukundo rwambe wananiwe kubabarira urababaye kimwe mu bintu bishobora gutuma uhorana umubabaro utarangira ni ukutababarira iyo umuntu yananiwe kubabarira ahora ababaye umuti w'ibyishimo byiteka ni ukubabarira ngo rihita rimubwira ngo hamagara ba bandi bose abaguhemukiye n'abo wahemukiye ubasaba imbabazi mubabarira Imana iragusaba gutanga imbabazi ni ijambo rikomeye nigeze nigisha ibutare gutanga imbabazi umuntu arande baravuga uyu mugore ni uwahitumye mbabarira mabukwe koko biraryana kubabarira biraryana ariko unyemerera ubikore Yesu yababariye akibabaye akiri kuvirirana ariko mbere ya byose atanga imbabazi ijambo rirambwira ngo umwanzi wawe niba shonje umuhe icyo kurya ntabwo Imana yagukorera ibi bintu igiye kugukorera utarababarira kuko irashaka kuzasangira n'umwanzi afite inyota umuhe icyo kunywa amazi y'umugisha Imana igiye kukututubiriza niba utarasinya amasezerano ko n'abanzi bazanywaho uracyari inyuma cyane Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Tugiye kubanza kubabarira. Ndabyemera abantu ntibakubabariye ariko Kristo yarakubabariye. Basi kadufate kumbabazi Kristo yaduhaye. Akatugirira neza tutari beza. Akaduha tutabikwiriye. Akatugisha rw'iteka. Akajya ku musaraba akatubambirwa akatubabarira. Kadufate gatoya duhereza aba bantu Imana ikuzaniye
nubakira utarababarira uzakora amarorerwa tugiye kugira gute tugiye kugira gute tugiye kugira gute ndagira ngo ubike amaso yawe baba ntugendana mu mutima baba ndusenga ukavuga ngo mana uzabahane ntuzabababarire uzabice uzabagirire nabi mana uzangirire neza babibone numpa nzaca imbere yabo bandebe abo ngabo imana iravuze ngo bababarire ijambo rirambwira ngo tugomba gusenga uko umwuka ashaka nta segesho ryo guhangana umwuka wera agira imana irashaka kuguha kugira ngo uhereze n'utarigeza guha imana irashaka kuguha kugeza ku rwego ujya guha n'abatarigeze batekereza ko baguha n'abandi bakunyuzeho bakakwima muzasangira imana irashaka kugukomeza ikakugira ukomeye kugera ku rwego ku ngoma yo gukomera kwawe uzakomeza n'abandi bagukomerekeje imana irashaka kubabarira vugana n'imana ni wowe uza bugiye kubabarira birashoboka ko ari umubyeyi wawe birashoboka ko ari umuvandimwe birashoboka ko ari umugore wawe cyangwa umugabo wawe birashoboka ko ari umuturanyi birashoboka ko ari uwo muririmbana cyangwa mukorana birashoboka ko ari uwaguhimbiye ibinyoma birashoboka ko ari uwakwandagaje birashoboka ko ari uwakurwanyije imana ivuganye nawe ko nta n'umwe uzagutsinda nuramuka wemeye kubabarira izaguha ibyo umwanzi yawe atakwifurije izakugeza ategeza ashaka kugera imana izaguha izina umwanzi wawe yarwanyije imana izaguha bya bindi byose atifuzaga kugeraho ariko nuramuka wemeye kumubabarira babarira imana ivugiye muri iri teraniro ngo mbere yuko iguhereza inkingi ebyiri yakiri na Bowazi urabanza ubabarire ubabarire wongere ubabarire ubabarire le bola si la la si de bore gra mani la shaka kubabari pasi kileba mubabarire uwo mubabarire handura iryo funja urivane mu mutima wawe uri umuntu ukomeye muri 2023 nta muntu ukomerana amatiku n'amazimwe nta muntu wakomeye wigeze akomerana amatiku n'amazimwe wigeze akomerana inzika uwo ntakomera neza ahubwo nta muntu wakomera akomeranye ibikomere iyo ukomeye ukomere ugakomerana ibikomere ukomeretsa n'abandi wakomeranye nabo nyemerera imana irashaka kubabarira babarira nubwo ubabaye babarira babarira yesu yababariye akibabaye kandi udushoboza kubabarira babarira uyu musore babarira uyu mukobwa babarira uyu mugore babarira uyu mugabo babarira uyu musaza n'umukecuru babarira umwana mutoya nashaka aba yaragiye atagihari ariko muhe imbabazi ahari mbibutse reka mbabwire ikintu gikomeye hari urwego udashobora kugeraho igihe cyose wimanye imbabazi kandi n'uwo wanze kubabarira hari urwego adashobora kugeraho kuko igihe cyose ajya gutera imbere umuvu w'amarira yawe ukamwitanga imbere babarira ugera aho ugera n'abandi bagera aho bagera guhora si ukwacu guhora ni ukw'imana guhana ni ukw'imana guhana si ukwawe wewe babarira kugira ngo utabaho ubabaye ibintu imana ishaka kugukorera ntabwo wabya kiri utarababarira babarira bambaye ishusho y'umunyantege nke ntiwabumbuye akanwa kawe mwana w'intama wajyana kubaga waranzwe no kwicisha bugufi intego yawe yari ukudukiza umwijima n'urupfu rw'iteka maraso yawe twogejwe ibyaha byinshi n'ibyimba ya we twakize indwara uyu mukobwa yatuye kababariye uyu musore uri muri iteraniro mana yatuye kababariye noneho ndagira ngo uzamure ibiganza mu kimbo cy'umuntu babariye uzamure amaboko nk'ikimenyetso cyo kumubabarira dusipoze ko ari imbere yawe azamuye amaboko burya iyo umuntu akugiriye nabi abaguhaye icyifuza kubwiye ngo reba uko ndi unsengere
iyo umuntu aguhaye ibintu bibi abakweretse ko nta byiza afite za muri kiganza nk'ikimenyetso cyo gutsindirwa gutsindwa kwe atsindiwe imbere yawe za muri kiganza nk'ahari umuntu uri imbere yawe uzamuye amaboko uri kugusabira imbabazi nanjye mu bubasha mpabwa n'ijambo ry'Imana ijambo rirambwira ngo abo muzabariye ibyaha bazaba bibabariwe natuye ko uyu musore ababariye uyu mukobwa uri mu iteraniro arababariye uyu mugore uri mu iteraniro arababariye kandi n'uyu mugabo uri mu iteraniro arababariye hanyuma uyu musaza n'umukecuru n'umwana muto nabo babariye abantu bose Mana tubabariye abantu bose muri uyu mwaka udutegetse kubabarira kandi duha n'imbaraga zo kubabarira ahantu tujyanye iyi ntebe nta muntu wayicaraho atarababariye kuko ni intebe imeze nk'igiti cy'amapera kandi iyo cyeze buri wese ararya ntabwo gitoranywa kizagaburira buri wese akubitaho umujugujuga agakuraho ipera buri wese agakubitaho umujugujuga agakuraho ipera akarya rero mwami Imana ishobora byose ndasenze kugira ngo umuntu wese uri muri iteraniro umuhe umutima wo kubabarira uwamubabaje dukomeye Imana amashyi dukomeye Imana amashyi